Umva, usenya rw'umutizo umuhoro. Oya se kandi nawe. Nushaka umbwira ze dufate amaguru tumucurike utuboko hasi n'umutwe. Icya mbere nuko tubona amafaranga. Icyo ni cyo. Se uhora ugendana ukuntu wabaye nyir'urugo? Nari nje koza ibyombo nyine, nagira ngo tubone ibyo tuza gukoresha nimugoroba. Bimeze bite se? Sawa, nta kibazo. Nizo mumaze kurya? Koza ibyombo byasaga nabi nyine, nari nizanye kugira ngo. Nese wabaye iki hano nyine? Wabaye urareka urapanga nese kubaba. Nyine ukuntu wari umpanze. Nutangiye kumuvuka no mu gutwi koko. Sinzi, wenda wabona nakarabye nabi. No mu maso hano uzi kudoda hano naho birahari, irebemo hariya. Sinigikira ko nawe musaza wanjye rwose ntibikize. Ahubwo se ko nayo imisatsi yose inyuma byuzuye ni ibi? Wasanga ari fonde tuko, wenda yagiye mu mutwe, ntabwo mbizi. Rwose umerewe nabi, bimeze bite se? Sawa, nta kibazo. Hanagura nyine. Mwese ni ibiki waba ukundeba? Wasanga ari ibiki wowe? Ni ibintu bimeze nk'ibifu. Nk'ibifu? Mu matwi cyane ukuvuga. Ngo wasanga hari, simbizi. Gahunda yabyo mu se ugasigara umubiri, ugerageze uze koga neza. Yego. Nahise kutashye kare. Ngeze ku muhanda mbona ntabwo bimeze neza, waneka nze ndeba ahantu mbe negetse agatwe mbe niryamye. Ntabwo byari bisanzwe utaha ayo masaha. Nawe ubundi nshaka meze neza, wowe na madamu mwarahuje, dore inzobe warata, mumeze neza rwose. Nta kibazo dufitanye, njye meze neza. Rwose meze neza, barishimye, usigaye unaseka. Ni ukubishimira Imana, nta meze neza, nta kibazo. Ariko mushiki wawe kamubwire, wagize amahirwe nkakubona turi twenyine, ntabwo naguhisha ikintu mba nabonye n'ikibazo ko ari umunyeshuri mwigana uherutse guhura, akambwira ko udaheruka ku ishuri. Mwana wa mama, utangiye ibiki? Bimeze biti? Wasanga yaranyitiranyije ko ku ishuri turi ba Kanyana nka batatu, ngo wasanga ari wowe Kanyana yavuze. Kongera rwose. Njyewe nta munyasimba, none se ni iki cyansibije? Nyamara Kanyana ntangiye gukura nakwishisha, reba ukuntu amaso wariye piye, warangiza utuntu utagiraga. Wenda tuvugishe ukuri, wenda ni byiza gusirimuka, ntabwo mbyanze nka musaza wawe, sibyo? Ariko iyo ndebye mba mbona nyamara kandi nanakubeshye. Humura, ndiga. None se ni iki cyansibye ishuri? Ko n'ubundi ko nishyurirwa ko ari buruse, nananirwa kujya ku ishuri habaye iki? Ubaye utiga rero waba utabye umuryango wacu mu nama, ndikubwije ukuri, kuko do kurokoka kwacu cyangwa kumererwa neza kwacu k'umuryango wacu sinkweshya, tubiteze kuri wowe. Oya, humura, ndiga, ntabwo nasiba ishuri, nta kintu cyansiba ishuri. Nta mpamvu, reka no gukomeza kugutotesha amagambo. None se arimo? Ari kumwe na mukuru we, nabonye arimo kumuha imbuto ko ararwaye nyine. Imbuto nakariye, imbuto wakariye, ariko uzagikuruke aho icyaha cyavuye. Ararwaye. Arwara asa n'uri mu bitaro. Ararwaye se, ntabwo ubizi? Boy naro none se kankubaza, Kanyana mushiki wanjye, kuzi intambara zabaye ngo nzane imiryango nkakindikira mu nzu nkagira gute, azanye ruriya rufuka ku rwegeka mw'iyi Se nzu. ugiye kumwishyura nawe? Njye ndumva njye nanjye namugaba y'ibitero nkagisohora. Oya. Uko yakurwanyije ntabyo uzi. Ibyo ni ibyanyu, njye ntabyo nzi. Mwagiye guhuza, ubu ngubu ndamumeze nk'agati kazirikanyije, mwagiye guhuza atabanje Ese kugukora. kumvikana njye nawe uko twumvikana hari icyo hari. Reka nanjye rero kiriya gikuru kiyiruka. Ntabwo nakugira inama umusaza. Kiraje n'ibitama. Ahubwo reka tumurwaze, reka tumurwaze kire nyine, none se ko ari abavandimwe bari kumwe. Ariko ni binini we, mushiki wawe, tubyiteho, reka njye nk'uyu muriro ndebe. Aha. Gerageza. Kaza nzana amazi n'ibindi byombo, ndabona narinzanye bikeya. Mvuye ku ishuri naniwe, ariko nshaka kunsobanurira, nshaka kwiga, ariko urabizi ko nshaka kunsobanurira cyane. Ndashaka kukubaza, Kanyana uramuheruka? Oya, njyewe nagira ngo unsobanurire hano njyewe byancanze. Aha hano mwarimu yatubwiye, nuko birancanga. Nyine ibyo ndabyemera yuko ndi bubigusobanurire, ariko bansobanurire. Ah, none se ahangaha? Oya, ibyo mubyihoreye. Kanyana muraheruka? Urambwira Kanyana, ahubwo nenda kuvuga ngo ndakubaza Kanyana ukuntu uri kumubona, uri kubona gute? Nyine Kanyana ntabwo ndi kumubona neza, ari kuza ku ishuri rimwe na rimwe yambaye imyenda mibi. Oya, uri kubona za bodaboda yazanye ku ishuri uyu munsi? Oya, ni ukuri kw'Imana pe. Ah, mwana wese ubwo ndi mwana nabi. Wagira ngo yaravuye muri dushe. Ariko Kanyana afite noneho yari yambaye ikibazo. igikanzu. Yewe we, nabase ni umukozi wo mu rugo, ni Kanyana tuzi, n'inshuti yacu, reka reka. Ariko ntumwirate, wibuke yuko Oya. Kanyana buriya ni umwana uzi ubwenge, kandi wibuke yuko wowe uri uwa nyuma mu ishuri. Nyine ibaze dada reka nzana ku ishuri, urabizi ko dada nzana ku ishuri, sinzi impamvu rero ubibona. Kanyana njyewe mbona ntabwo yancira umwenda nubwo aba uwa mbere usibye. Sha, ni ukuri. Ntabwo umana inzu wansobanurira. Kanyana rwose sinzi impamvu ataza ku ishuri pe. Nyine nsobanure bya Kanyana, mani byihorere. Kanyana yego aratsinda, ariko Kanyana ni iki? Nyine unyumva, Kanyana njye ndi kukubaza kuri Kanyana. Kanyana ni mushuti wacu. Kanyana nyine njye mufitiye impuhwe, sibyo? Njyewe ndakubwiye ngo Kanyana simbizi. Ese Kanyana uturane njye na Kanyana ntumenye n'amakuru ye nyine koko? Ikibazo cya Kanyana, reba bodaboda yaje yambaye, reba igikanzu yaje yambaye, ntuzi ngo Kanyana ubundi urambaza icyo ubundi. Oya mwana, ni ukuri nsobanurira. Wansobanura nkigendera. Ntacyo, nta kundi. Ese niba wanze kunsobanurira ibya Kanyana, ntari reka ngusobanure ugende. None se hano mwarimu yavuze ko Hano handitse ngo authorization. Authorization ubwo ni bivuze? Authorization bishatse kuvuga ngo ni nko kubaka indege. Wakigoryi we, turi kujya turi ku ishuri, turi kubaka indege, wangegera. Oya, ni ukuri kw'Imana, ukambera ntabwo ingegera. Ngo indege. Noneho hano hakandika ngo possession. Ni ukuvuga ngo Bikira Mariya aracyari isugi. Nasi ibyo ndabiyobewe, niyo mpamvu ngiye ntsinda. Nyine mu ishuri barakubajije ngo ese Bikira Mariya yaba akiri isugi, bisobanure mu ki? Mu Kinyarwanda. Nari mbizi, niyo mpamvu nsigaye mbaza ibyo nzi. Ubaza ibyo uzi nka mwarimu. Cyane, urabizi. Ariko rero tujye tuvugisha uretse gato, uze kuza, mbabarire, ndakwinginze n'inshuti yanjye, uze kuza kwita kuri Kanyana, umenye uko Kanyana ameze. Ngewe ndashaka amakuru ye, sibyo? Ndakwinginze basi. Kanyana nari ndabikurikirana. Sawa, hano urakoze. njye nabwo biye ndi kubona imodoka yaparitse. Sawa, nari Imana ikurinde. Ngewe hano Usigara aho ngaho, usigara aho yiga. Ndi muri etide nari. Ngo muzaba aba mbere mugende. Hakoze nk'ubwoko ahantu hose ngiye guhumekera nsanga urimo. Wari uteze iyi moto ugiye hehe? Ubu se wabonaga nta gahunda mfite yihutirwa? Intambwe ku ntambwe ngiye kujya nkugendaho wowe, nta hantu uzongera. Ndi kwihuta, imari iri kuncika, abandi ndasanga bayitwaye. Imari bwoko ki? Ehe, imari bwoko ki? Njye mbonye imari. Imari Kano bwoko ki? none nanahembwe, njye nari ngiye kuri banki kuzana udufaranga. Wahembwe, mpereza agatabo nanjye njye kuyakuraho usubire mu kazi. Njye Hari ikibazo? namba nahembwe watse mpembwe. Mpereza None agatabo ariko. hariya hari imari nshaka kwigura. Aha, watse nk'igenda. mpereza agatabo njye kuyazana, tujye kuyigura. Ntabwo ndi umugore wawe se? Kuba uri umugore se ngenda gusuzuga ko n'ubundi gushaka imitungo y'urugo koko? Wari wabimbwiye, wabyutse ugenda. Kugenda nkagura akabanza karara hepfo ngo hafi yaho ko hera imboga. Ugiye kujya utera intambwe ugenda ahantu uzacike. None wari wifashe ngo ugiye no kugura ngo iki? Ikibanza nyine. Wabimbwiye. Nahembwe, ubu reka ajye kwizanira amafaranga. Nahembwe, reka njya kwiga, ntaho uri bujye. Abasaba koko, mana wambabariye. Ndavuze ngo mpa agatabo. Byerekana igiye kuri banki. Turajyana. Ntabwo njyana nawe pe. Okay, hose Ntabwo rero turaba tujyana. turi kumwe noneho. None reka nkwereke. Ehe. Njye mbabarira, nimba uri umugore wanjye, ndashaka kugurira akarima nari mbonye hano, ni ikibanza gituranye n'umurima weramo imboga, imbuto, ibintu byose. Wambaye se urugo Wari ukoze. rwacu? Oya, Yego. mbabara, genda mu rugo. Mpereza agatabo njye kuyazana. We ntabwo bayaguha. Ah, ntago ndiho he, ntago bayampa. Chéri, uriho utariho rwose. Ntago bivamo. Sinibyo. Mpereza. Nese wambabare basi nkajya kwizana amafaranga. Aha, nk'ijuru icyo tujyane tujye kuyazana. Uwo mugore wowe urebye ubuntu uri umugore, uri ikintu kigeretse hejuru cy'igitaje, uri umusaraba. Urongeye, uratangiye, urongeye. Ntutume nzamukira hano mu muhanda ntaza no kugukozamo urushyi. Ego, kuzamuka buri munsi. Aha. Wambabare koko nk'igenda. Genza agakira, turi mu muhanda. Hasohotse abantu bose bataza bakatwota. Noneho genda mu rugo, genda nisubire Mpeza agatabo nyine ngende. Mu rugo. Mpa agatabo. We genda mu rugo. Mpa agatabo njye mu rugo kame. Agatabo ubundi wamize CD yanditsemo agatabo, wambabare ugataha. Ntabwo wahembwe? Mpa agatabo. Ndahembwe, kajye kugura ikintu nanjye. Aha, mpereza agatabo, nta n'ikindi kintu nshaka kandi. Kanigende kwizana Turajyana. amafaranga. Aho ujya ntabwo njyana nawe, mbabara nawe. Ubwo rero ntabwo utsinda. Njye nigire ku kazi w'imbanga. Turajyana ntaho. Ntabwo bibaho. Wimbangamira. Ndabyanga. Wambabariye nkigira Mpereza. ku kazi cyangwa njya kuzana amafaranga. Ntabyo nemeye, ntabyo nemeye, nanjye ndabyanga. Ntabwo ntaha. Mbese wataha. Ndabyanga. Kuko ese nuko warekera. Ntabwo ndiwe urambaza iki? Urambaza iki ra? Ntabona bitakuniga abanza. Wandetse ntirira, urambaza iki? Baramubyibuha mwariye bamwakoze pe. Tutabyibuha tutarya. Uzi ko irya n'umujinya bikuniga? Uzi ko ushobora kuryana umujinya bikakuniga? Byamaze. Urambaza iki? Ndakwiyama. Ufite ikihe kibazo? Waretse kunshingaho ubundi wowe. Ariko akaga kaba Uzi n'ibindi? Mfite umujinya, ndumva nuzuye kamere, ndumva nuzuye ibintu kereka. Ariko reka mubwire n'umuvandimwe, ndumva ntazi, ariko mpuye n'ikibazo. Uribuka biriya bintu biherutse kuba, hafata umugabo, urabyibuka? Nahise mushyiraho ingenza. Cyo. Maze kumushyiraho ingenza Yongeye. bakorana, ingenzi birampamagaye, umugabo asohotse mu kazi, ntagiye niwe menyera umbwira inzira anyuzemo, niko ubonye nirukanka ndagenda, tuba turahuye agiye gutega moto, ndamubaza ntugiye hehe? Ko nawe urakabye. Nkabyiki, nkabyiki? Ubu umugabo uhateye intambwe nawe uzajya uhatera ikirenge? None ntabwo ari amafaranga yo muri uru rugo? Yego, hari ibyo tuvuga nkumva nibyo, ariko nawe aho uri kurengera. Ntabwo ndimo ndarengera, kuko hano umutungo wo muri uru rugo aba ari kujyana hanze. Abwiye umumotari ngo agiye hehe? Kuri banki. Kuri banki? Kuri banki. Mbaza ngo iki? Amafaranga yakoze iki? Yaheba. Amafaranga. None hari ikindi? Amafaranga. Yahembwe. Amafaranga ni ikintu cyumvikana. None uzi icyo dupfuye? Ndamubwiye ngo nampereze iki? Agatabo ka banki njye kuyabikuza, si intambara ibaye wowe. Arangije ngo ntakampaye. Uzi ijambo njyewe rimbabaje? Arambwiye ngo mbonenga ikibanza ngo ahantu mu gishanga, ngo ahantu ngo mu gishanga ngo hegeranye n'umurima. Umva kandi nawe ngurikiriza, ubundi ngurikiriza, umva bishimishije wowe? Njye kujyana mu bishanga kumara yiki he? Nawe ntubaho, ntunashobotse, genda umva ibyo kibanza ntacyo bitwaye. Utangiye kubona ko nawe ntashobotse? Oya, ikibanza Ubwo nawe uratangiye. ikibazo. Ubundi iyo basigaye barakuroze mu mutwe, nicyo kibazo ufite. Ariko narumiwe ubundi. Nta soni? Uzi ibibaye? None reka nkubaze, mureke agenda ayafate, sibyo? Yego. Ayahereze nyina, ayahereze mwene nyina n'abandi n'abandi, yego? Uretse ko nari afite n'igitekerezo cyiza cyo kugura ikibanza, ariko se ubundi amafaranga washakaga ngo uyamaze iki? Ese ubundi ko numva uri kunzamukana? Ngomba kumenya amafaranga yinjiye muri uru rugo nasohotse, kuko ninjye mugore muri uru rugo. Reka nkubaze, ntiwicaye? Nk'ubu nyafashe ntabwo nayaguha ugakora? Ibyo nakora. None se kuki? ushaka kugira ngo indi miryango itere imbere iwacu udateye imbere? Naduha amafaranga. None kwari ukivuga ngo nyamaze iki? Ayazane. Aha, ngira inama rero. Umva, ntusenye rw'umutizo umuhoto. Oya se kandi nawe. Nushaka umbwira ze dufate amaguru tumucurike utuboko hasi n'umutwe. Icya mbere nuko tubona amafaranga. Icyo ni cyo, ariko se umuntu w'umugabo twamucurika nkamushobora? Ariko rero none nkanjye muramu we ntabwo nkwiye kwigaragaza gutya imbere ye. Dukora iki ko njye ndumva? Ukamwicishwa. Cishwa aha. Nkubike. Cishwa aha, uzi ko nayihaye mwene nyine? Hayo. Hese iki? We. Wese iki? Urumurozi. Wagiye kumbwira ngo njyewe ngo ndi inkoko. Wari uzi icyo nakoze? Wari uzi aho naniwe ngeze? Nta soni. Hey, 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 umva, nakoze byinshi, umunwa ndawufite, ndasakuza, yewe ndi n'umuvuzandu. Umva, ndakungura kurusha inkotsi, ariko sindaharuka. Nturebe ko nawe utangiye kunyihinduka. Muko umva, umva, umva. Ana, ntutangiye kunyihinduka. Reka njye kwiryama, reka njye kwiryama. Ava, ava, ava. Ariko ubundi nkawe, ubundi wowe wabaye uyu muryango nawe umaze Sinigeze mfambaho ndoga. Kandi nawe uraza umbone. Yo wakana, yo bite? Witwa nde? Akariza Ange. Yeee, niwe nshuti ya Kanyana? Yo, uri kumusura? Yewe, mwanyanye gahunda. Ni karibu, turakwishimiye. Ngagenda mu nzu humura, arahari. Isanzure. Injira mu nzu humura. Injira mu nzu humura. Sunika nta kibazo, injira barimo. Injira barimo. We bite? Hanyuma kuza wihuragura mu nzu wowe, bakubeshye ko ahangaha ari mu kiza cyangwa ari mu isoko? Uzi ko no kuri tuwarete umuntu akomaga akabaza ngo harimo umuntu ushaka iki? Uruwahe? Nje kureba Kanyana. Nanjye akaraba Akanyana. We witwa nde? Yitwa Kariza Ange. Kariza Hanje, Kariza, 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 ungana na Kanyana? Muranganara kugeza n'ubu bubi, akihuta akihuta akinjira mu nzu nkaho hano ari mu isoko. Hano ntabwo ari mu kiliziya, nta nubwo ari muri wese. Umwana yiteze. Sakana, muracyarimo muraganirira aha ngaha? Ni keza. Akana ni keza, ni agashuti ka Kanyana. Gafite ibitama. Agashuti ka Kanyana. Ni keza ahantu hose rwose. Rebera ibisatsi. Wakarashaka Kanyana. Nimba karashaka Akanyana, mutambuke, ndakiganirira nako nikundira. Nta kibazo. Gafite udutama twiza, ariko iyi ni imisatsi yawe.